Isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi. Inzira y'umuntu w'intungane iraboneye, nawe Uhoraho urayimutunganyiriza. Mu nzira udutegeka kunyuramo, Uhoraho turakwiringira. Icyo twifuza ni ukurata izina ryawe. Ijoro ryose ndakuzirikana, nkagushakashaka n'umutima wanjye. Kuko iyo amategeko yawe akurikizwa ku isi, abayituye bayimenyeraho ubutungane. Ni wowe uduha amahoro, Uhoraho, ukadusohoreza ibyo dukora byose. Mu mubabaro wacu twarakwirukiye, igihe uduhannye turagutakambira. Imbere yawe Uhoraho twari tumeze nk'umugore utwite uhindagana, kuko ari hafi kubyara agatakishwa n'ububabare. Natwe twari dutwite turi mu mibabaro yiramukwa, ariko tumera nk'aho tubyaye umuyaga. Ntabwo twazaniye isi agakiza cyangwa ngo tuyibyarire abaturage bashya. Abawe bapfuye bazongera kubaho, imirambo yabo izazuka. Mwebwe abari mu mukungugu, nimukanguke, nimusabwe n'ibyishimo. Kuko ikime cy'Uhoraho ari urumuri rutonyanga ku isi, bityo abari bapfuye bazagaruke imusozi. Iryo ni ijambo ry'Imana. Uhoraho yarungurukiye mu bushorishori bw'ijuru maze areba ku isi. Uhoraho yarungurukiye mu bushorishori bw'ijuru maze areba ku isi. Nyamara Uhoraho uri umwami ubuziraherezo, kandi imbyaro zose zizahora zikwibuka. Uzahagurutswa n'urukundo ufitiye Siyoni, kuko ari igihe cyo kwigirira imbabazi. Ayo magingo akaba ageze. Abagaragu bawe batewe ubwuzu n'amabuye yayo, bagashavuzwa n'itongo ryayo. Uhoraho yarangurikiye mu bushorishori bw'ijuru maze areba ku isi. Amahanga yose azatinya izina ry'Uhoraho, n'abami bose b'isi bazatinya ikuzo rye. Kuko Uhoraho azubaka Siyoni bundi bushya, akahigaragariza yuje ikuzo. Ubwo agahagukira isengesho ry'abanyazwa ibyabo, akita ku byo bamusaba. Uhoraho yarungurukiye mu bushorishori bw'ijuru maze areba ku isi. Ibyo ngibyo ntibyandikirwe igisekuruza kizaza, maze umuryango mushya uzasingiza Uhoraho. Kuko Uhoraho yarungurukiye mu bushorishori bw'ijuru, ahari mu ngoro ye akareba ku isi, kugira ngo yumve amaganya y'imfungwa kandi abohore abaciriwe urwo gupfa. Uhoraho yarungurukiye mu bushorishori bw'ijuru maze areba ku isi. Imbabazi agira ubuntu butagira urugero, akagira umutima ugwa neza. Alleluia, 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 alleluia. Nyagasani Yesu nabane namwe. Nawe kandi muhorane. Amagambo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Ntawikuzo nyagasani. Muri icyo gihe Yesu aravuga ati, nimungane mwese abarushye n'abaremerewe,
nge nzabaruhura. Nimwikorera umutwaro wanjye kandi mundebereho, wongera umutima ugwa neza kandi nkoroshya, muzamererwa neza mu mitima yanyu. Koko rero umutwaro wanjye uroroshye, nibyo mbakorera ntibiremereye. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Nyagasani aratureshya ngo tumusange tumwakire. Imana yashyize muri muntu inyota y'umunezero. Umuntu ahora ashakashaka ibyo byishimo bidashira, amahoro, ituze, kubaho anezerewe. Nicyo umuntu aharanira. Imana yashyize muri muntu iyo nyota niyo ishobora kuyimara, niyimara. Bityo rero umunezero muntu akaba uri mu Mana. Tutangira hano ku isi muruko kubana n'Imana, ukazaba usendereye mu buzima bw'iteka mu ijuru. Yesu rero aratuhamagarira, aratwereka inzira n'uburyo bwo kuronka uwo munezero no kumugana. Abaroshye n'abaremerewe n'abo ngabo bose bahangayitse, ariko kandi na buri muntu, kuko buri wese nta kindi ashakashaka mu byo akora, byose abashaka kugera ku munezero. Yesu rero niwe uturuhura. Ari abafite ibibazo byihariye, ariko nawe unezeza muntu. Araduhamagarira kwakira, kunyura mu nzira ye, kwakira ubuzima bwe, kumwakira. Ariko kandi ntabwo ibyo twigisha bibumbiye mu kurikiza itegeko ry'urukundo, ntabwo bitwigisha mu magambo gusa, ahubwo niwe rugero. Araduhamagara ngo tumurebereho. Mu bimuranga ni uko agira umutima utuza kandi akoroshya. Niwe nyir'impuhwe, niwe nyir'ineza. Araduhishurira rero ko nitumwakira tukakira urukundo rwe, tuzanezerwa. Inzira ye iroroshye, n'itegeko rye nubwo bikomeye kubikurikiza kubera intege nke za muntu, ariko birashoboka. Niwe tugomba gufatiraho urugero, kandi tugafatira n'urugero ku batagatifu. Tuhereye ku mubyeyi Bikira Mariya. Kuko umuntu yahawe afite ubwigenge, yahawe ubwo bushobozi bwo guhitamo icyiza cyangwa ikibi. Yesu aratureshya tubwira ko hari ubwo umuntu yahitamo kunyura indi nzira, akumva ko umunezero we uri mu bintu, mu mitungo, mu mafaranga, cyangwa mu butegetsi, cyangwa muri muntu. Tubwira rero tumutwaro wanjye uroroshye, nibyo mbakorera ntibiremereye. Hari ubwo umuntu yahitamo indi nzira, aratureshya tubwira atanyamara ibyo inzira yanjye, ibyo mbategeka biroroshye. Roho Mutagatifu akomeza tumurikire, duhitemo inzira ya Yesu, duhitemo Yesu ubwe. Kugira ngo tuzanigere ku munezero nyawo, munezero w'iteka. Duture isengesho risa nk'ibyo twumvise mu isomo rya mbere. Natwe tugire tuti: inzira y'umuntu intungane iraboneye, naho horahora imutunganyiriza.
wowe uduha amahoro uhoraho ukadusohoreza ibyo dukora. Iri somo kandi rirasoza rivuga kwizuka, kuko ikime cy'Uhoraho ari urumuri rutonyanga ku isi, bityo abari barapfuye bazagaruka imusozi. Mu isezerano rya kera turumva ko hari uko kwemera imizero mu izuka. Koko rero gukurikira Yesu tukamwiringira, tukamwakira mu buzima bwacu, tuzi ko ariho ari umunezero wacu, bizuzuzwa nyuma y'ubu buzima, nyuma y'urupfu. Koko nibyo biturushya bituvuna bizashira, tukazaronka ubugingo bw'iteka. Abamenye Yesu Kristo dukomeze tumwamamaze, maze abantu bose bataramumenya bamenye ko ariwe munezero, ko ariwe mukiza, ndetse n'abashidikanya, by'umwihariko abarushye n'abaremerewe, abari mu ngorane zituma biheba bakumva nta cyanga cy'ubuzima, abo ngabo bose dukomeze tubarangire Yesu n'ubuhamya bw'ubuzima bwacu. Yesu tumwakire kandi adutoze kugira umutima woroshya. Mubyeyi Bikira Mariya, we wakiriye Yesu, akomeze kudutoza, akomeze kutubera urugero, maze natwe twakire Yesu tuzagere ku munezero w'iteka. Nyagasani Yesu nabane namwe. Tuvuge isengesho dusaba abasaseredoti n'abandi biyegurira Imana. Mu gitabo cy'umukirisitu ni ku rupapuro rw'126. Isengesho ryo gusaba abasaseredoti n'abandi biyegurira Imana. Nyagasani Yesu, umushumba mwiza, wazanywe no gushaka kurokora impabe zose, cyatumye uremi umusakramenti ry'ubusaseredoti kiliziya yawe, urya rukomeza kogeza ku gakiza kawe utuzaniye. Turagusaba dukomeje uhereza abakozi mu murima wawe. Nyagasani, kohora abasaseredoti n'abandi biha Imana muri kiliziya yawe, ari bo witorera kandi uhamagarira mu muryango wawe, abo rose bakwiye gukora mu murima wawe, ari bo kiliziya gatolika ntagatifu wiremeye, intore witoreye zo gukomeza inzira abaseretse ubutarora inyuma, woye kugira ababyisukamo abibatoreye. Nyagasani, twinginga Nyagasani, weza abakozi mu murima wawe, ari bo twebwe abantu ko tungana, woye kuba umunyu w'isi kugira ngo imigenzereze yabo myiza ndetse n'imiruho yabo bitubere itara, kuko kiliziya ibitwigisha biturusha y'abatisimu ibikuye mu ivanjiri ntagatifu. Baha ubwenge nyabwenge, bagira ubugabo bwo kwiyimanganya, bityo bogeza ikuzo ryawe, ingoma yawe yigwize mu mitima y'abantu, ibatubere urugero rw'urukundo rutatesuka, bityo bayobora abakwemeye inzira y'ubugingo bw'iteka. Amen. Mariya Mugabekazi w'intumwa, isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi. Inzira y'umuntu w'intungane iraboneye, nawe Uhoraho urayimutunganyiriza. Mu nzira udutegeka kunyuramo, Uhoraho turakwiringira, icyo twifuza ni ukurata izina ryawe. Ijoro ryose ndakuzirikana, nkagushakashaka n'umutima wanjye, kuko iyo amategeko yawe akurikizwa ku isi, abayituye bayimenyeraho ubutungane. Ni wowe uduha amahoro, Uhoraho,
ukadusohoreza ibyo dukora byose. Mu mubabaro wacu twarakwirukiye, igihe uduhannye turagutakambira. Imbere yawe Uhoraho twari tumeze nk'umugore utwite uhindagana kuko ari hafi kubyara, agatakishwa n'ububabare. Natwe twari dutwite turi mu mibabaro yiramukwa, ariko tumera nk'aho tubyaye umuyaga. Ntabwo twazaniye isi agakiza cyangwa ngo tuyibyarire abaturage bashya. Abawe bapfuye bazongera kubaho, imirambo yabo izazuka. Mwebwe abari mu mukungugu nimukanguke, nimusabwe n'ibyishimo, kuko ikime cy'Uhoraho ari urumuri rutonyanga ku isi, bityo abari bapfuye bazagaruke imusozi. Iryo ni ijambo ry'Imana. Uhoraho yarungurukiye mu bushorishori bw'ijuru maze areba ku isi. Uhoraho yarungurukiye mu bushorishori bw'ijuru maze areba ku isi. Nyamara Uhoraho uri umwami ubuziraherezo, kandi imbyaro zose zizahora zikwibuka. Uzahagurutswa n'urukundo ufitiye Siyoni, kuko ari igihe cyo kwigirira imbabazi. Ayo magingo akaba ageze. Abagaragu bawe batewe ubwuzu n'amabuye yayo, bagashavuzwa n'itongo ryayo. Uhoraho yarangurikiye mu bushorishori bw'ijuru maze areba ku isi. Amahanga yose azatinya izina ry'Uhoraho, n'abami bose b'isi bazatinya ikuzo rye. Kuko Uhoraho azubaka Siyoni bundi bushya, akahigaragariza yuje ikuzo. Ubwo agahagukira isengesho ry'abanyazwa ibyabo, akita ku byo bamusaba. Uhoraho yarungurukiye mu bushorishori bw'ijuru maze areba ku isi. Ibyo ngibyo ntibyandikirwa igisekuruza kizaza, maze umuryango mushya uzasingiza Uhoraho. Kuko Uhoraho yarungurukiye mu bushorishori bw'ijuru, ahari mu ngoro ye akareba ku isi, kugira ngo yumve amaganya y'imfungwa kandi abohore abaciriye urwo gupfa. Uhoraho yarungurukiye mu bushorishori bw'ijuru maze areba ku isi. Imbabazi agira ubuntu butagira urugero, akagira umutima ugwa neza. Alleluia, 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 alleluia. Nyagasani Yesu nabane namwe. Nawe kandi muhorane. Amagambo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Nawe ikuzo nyagasani. Muri icyo gihe Yesu aravuga ati, nimungane mwese abarushye n'abaremerewe, njye nzabaruhura. Nimwikorere umutwaro wanjye kandi mundebereho, ngira umutima ugwa neza kandi nkoroshya, muzamererwa neza mu mitima yanyu. Koko rero umutwaro wanjye uroroshye, nibyo mbakorera ntibiremereye. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Nyagasani aratureshya ngo tumusange tumwakire. Imana yashyize muri muntu inyota y'umunezero.
umuntu arashakashaka ibyo byishimo bidashira amahoro ituze kubaho anezerewe nicyo umuntu aharanira Imana yashyize muri muntu iyo nyota niyo ishobora kuyimara niyimara bityo rero umunezero muntu kaburi mu mana tutangira hano ku isi muri uko kubana n'Imana ko azabusendereye mu buzima bw'iteka mu ijuru Yesu rero aratuhamagarira aratwereka inzira n'uburyo bwo koronka uwo munezero no kumugana abaroshye n'abaremerewe nabo ngabo bose bahangayitse ariko kandi na buri muntu kuko buri wese nta kindi ashaka mu byo akora byose abashaka kugera ku munezero Yesu rero niwe uturuhura ari abafite ibibazo byihariye ariko nawe unezeza muntu aradahamagarira kwakira kunyura mu nzira ye kwakira ubuzima bwe kumwakira ariko kandi ntabwo ibyo twigisha bibumbiye gukurikiza itegeko ry'urukundo ntabwo twigisha mu magambo gusa ahubwo niwe rugero araduhamagara ngo tumurebereho mu bimuranga nuko agira umutima utuza kandi akoroshya niwe nyir'impuhwe niwe nyir'ineza araduhishurira rero ko nitumwakira tukakira urukundo rwe tuzanezerwa inzira ye iroroshye n'itegeko rye nubwo bikomeye kubikurikiza kubera intege nke za muntu ariko birashoboka niwe tugomba gufatiraho urugero kandi tukafatira n'urugero ku batagatifu tere ku mubyeyi Bikira Mariya kuko umuntu yahawe afite ubwigenge yahawe ubwo bushobozi bwo guhitamo icyiza cyangwa ikibi Yesu aratureshya tubwira ko hari ubwo umuntu yahitamo kunyura indi nzira akumva ko umunezero we uri mu bintu mu mitungo mu mafaranga cyangwa mu butegetsi cyangwa muri muntu tubwira rero tumutwaro wanjye uroroshye nibyo mbakorera ntibiremereye ariko umuntu yahitamo indi nzira aratureshya tubwira atanyamara ibyo inzira yanjye ibyo mbategeka biroroshye Roho Mutagatifu akomeza tumurikire duhitemo inzira ya Yesu duhitemo Yesu ubwe kugira ngo tuzanigere ku munezero nyawo munezero w'iteka duture isengesho risa nk'iryo twumvise mu isomo rya mbere natwe tugire tuti inzira y'umuntu intunganira aboneye nawe uhorahora yimutunganyiriza nawe uduha amahoro uhoraho ukadusohoreza ibyo dukora iri somo kandi rirasoza rivuga kwizuka kuko ikime cy'uhoraho ari urumuri rutonyanga ku isi bityo abari barapfuye bazagaruka imusozi no mu isezerano rya kera turumva ko hari uko kwemera imizero mu izuka koko rero gukurikira Yesu
tukamwiringira tukamwakira mu buzima bwacu tuzi ko ariho ari umunezero wacu bisusuzwa nyuma y'ubu buzima nyuma y'urupfu koko nibyo biturushya bituvuna bizashira tukazaronka ubugingo bw'iteka abamenye Yesu Kristo dukomeze tumwamamaze maze abantu bose bataramumenya bamenye ko ari we munezero ko ari we mukiza ndetse n'abashidikanya by'umwihariko abarushye n'abaremerewe abari mu ngorane zituma biheba bakumva nta cyanga cy'ubuzima abo ngabo bose dukomeze tubarangire Yesu n'ubuhamya bw'ubuzima bwacu Yesu tumwakire kandi adutoze kugira umutima woroshya Mubyeyi Bikira Mariya we wakiriye Yesu akomeze kudutoza akomeze kutubera urugero maze natwe twakire Yesu tuzagere ku munezero w'iteka Nyagasani Yesu nabane namwe.